nageze hano nari nitahiye nageze nsanga bimeze gutya nta nubwo narenze ko ibintu bimeze gutya ariko ndabona ibintu byahindutse tu abantu barimo baragenda muri imodoka hano banazigabanyije ni ibintu byiza cyane nyine nibyerekana yuko igihugu kiba kiri kuri gahunda kuba badufatira umwanya bakaduhana umwaho kwidagadura gukomeza twigendera abantu barimo gutembera andi bari gutaha urabona ni ibintu byiza cyane epura ni iyingi umuntu ariye ubu ni ibingibi icyo kintu se warenze aho indi kweri ubiwanyuma ugasanga ntabwo hari ibyari kugenda gute ari kujya guteka ariko baranyorohereje nsanze biri ku muhanda hano ndagura ndirira nta usekundi nta ugira ute so urishe cyane njyewe uko mbibona ishimwe damuru nageze hano nsanga ari uburyohe gusa ndatambutse mfata icyo kurya mfata icyo kunywa kandi byansabaga kugenda nkajya epfiriye ariko uko bimeze hano batworohereje ni ukuri leta yacu turayishimira yadufashije gukura imodoka hano aya masaha murakoze nta kibazo perezida paul kagame yakoze yaratworohereje ni ukuri murakoze ndabashimira kigali papi yayo yagaragaye umunsi abantu bafungiye mu nzu abantu basa n'abari baboshywe bose uyu munsi babarekuye ni vayibu kabisa kigali murabibona ko yari ikeneye ibintu nk'ibi tanks to all the leadership kabisa bari kugira ngo tuyobora neza ibintu ni fureshi uyu muhanda wo bitewe na mbere abantu barabizi imbere ya korona ukuntu wari umeze ariko noneho ikintu baba bakoze urabona ko kirasa no kwisanzura binagabanya ubwandu bwa kovide n'ibintu byinshi ko abantu iyo bari guhana intera nini bicara mu myanya igiye itandukanye kwandura bigenda bigabanyuka abantu benshi hano birasabwa kwinjiramo nyine ku magete bigenda bisabwa kugira ngo winjiremo hano bakagusaba kugira winjire ukerekana niba ufite inkingo eshatu nk'uko zisabwa na leta urwa mbere urwa kabiri ndetse n'urwo kwishimangiza rwa gatatu